urubanza akare ka Gasabo karatsinzwe kamaze gutsindwa rero mu gihe cy'igani wa rushuri ariko kugeza ubu ngira mutekano fite batangiye kunera ubwoba ngo nishaka niyemoke sindamenya impamvu ziri abandi bari kukubwira ibyo ngo nushake wimwe n'abantu bari kuza bari kumbwira ngo nabakozi bakarengo nabakozi bo mu gihe cy'igani sindamenya nabaribo Aha mpagaze ni mu kibanza Musoni Omari umuturage utuye mu murenge wa Gatata mu kagari ka Karuruma yari yasabiye icyangombwa cyo gusana akazu gatavuga cyari kubatsemo ngo yateganyaga kukagura kakagira igikoni yagombaga kuzajya akoreramo umushinga wo gutekeramo imigati nk'uko abisobanura mu ijwi rye ryeruye hanu nahubatse maze no gusobanurira ubuyobozi ko nshaka kubaka igikoni cyo gukoreramo imigati n'amandazi yari business kuko mbere nakoreraga mu gishanga nawo narimo afite amazu barayashenye umushinga ndawuhindura ndavuga ati nimba bansenye mu gishanga reka njye gukorera mu rugo iwanjye ubu rero nibwo nasabye icyangombwa baza bambi icyangombwa cyo kubaka igikoni na toilet igikoni cyari cyo gukoreramo iyo migati n'amandazi toilet yari yo gufasha abakozi na douche hamwe n'abakiriya bahagenda avuga ko nyuma yo guhabwa kino cyangombwa n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatata ndetse kigasinywaho n'urujenije Artide wari umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge tariki 29 z'ukwezi kwa gatanu 2017 yatunguwe n'uko baje kuguza gusenya ibikorwa yari yatangiye gukora ngahanini ikibyihisha inyuma ruka ari ruswa yari yasabwe akanga kuyitanga bigakurikirwa no gusenyerwa nagiranye ikibazo n'ubuyobozi kuko naze gusaba icyangombwa cyo kubaka mu byo nashaka kubaka ubuyobozi bw'umurenge wa Gatata burakima maze kubaka hari mu mwaka wa 2017 amezi nduva sinyibuka neza ubwo bamaye cyangombwa nubatse ibyo nasabwe ibyo nari nasabye kubaka ndabirangiza hagataho ndi kubaka nakomeze gukurikiranwa n'inzego z'ubuyobozi zibishinzwe guhera ku mudugudu kugera ku murenge inyubako ndayubaka ndayirangiza imaze kurangira hagataho nakomeze kuzajya nsabwa za ruswa n'abayobozi bamwe na bamwe ubu rero nanze gutanga izo za ruswa nk'uko bazinsabaga njyewe nagiye natunguwe no kumva nari nibereye mu kazi numva abantu bari kumpamagara ngo ya nyubako yawe bari kuyisenya sinigeze menya impamvu yasenywe ko nibigeze bigeze banteguza igaragaza ikosa nakoze cyangwa iki nje numvise kusabambwira n'inzu yawe bayishenye kuri ubu bimeze bite kuri ubu rero kuva bamaze kusenya iyo nyubako yanjye nje nakomeze kwitabaza inzego z'ubutabera ubwo nagiye mu rukiko ndarega ubuyobozi bw'akarere bwango ni icyo gikorwa cyo gusenya inyubako yanjye ubwo ubuyobozi bw'akarere bwaratsinzwe mu manza bwaratsinzwe kabiri maze gutsindwa mu rubanza dore nk'ubu mu rubanza rwa mbere nguru rukiko akarere karatsinzwe rukiko rugategeka kunyishura inditsi nk'uko byategetswe akarere ni kazishuye ahubwo bakomeje kuguma njyewe bari kungura imyaka ikomeza kuba imyaka kugeza ubu kuko urukiko rwa tegetse kwishura kwategetse kwishura mu mwaka wa 2017 tugeze muri uyu mwaka sinabanze kunyishura ahubwo nge natungwe no kumva ngo umujyi wa Kigali wajuriye uru rubanza kugeza ubu nge nkomeje gutera ubwoba n'abantu ntaza baribo baza mu rugo wanjye bari kumbwira ngo ngimpamvu ngo nabakozi b'akarere ngo nabakozi sinzi b'umujyi wa Kigali bakozi b'iki ngo nubatse mu butaka bw'undi muntu ngo niyo mpamvu bansenyeye ubu rero nibigeze babimbwira mbere menye n'impamvu nibyo cyangwa ibyo rero ndi kubyumva mu magambo nk'uko babivuga uko kandi uwo muntu bavuga ngo nubatse mu butaka bwe nta muturage n'umwe mfitanye nawe ikibazo sinigeze ngirana n'umuntu ikibazo cyangwa uwo muturage ajye kundega ngo namwubake mu butaka nubatse mu butaka bwanjye ariko nge natungwe no kumva amagambo ngo wubatse mu butaka bw'undi muntu ubona impamvu abo bantu bagoze iterabwoba baza ni iki kiri kibyihisha inyuma nge kugeza ubu sindasobanukirwa impamvu iri byo ko nge mbona akarere kananiwe kunyishura inditsi zategetswe n'urukiko ahubwo mbere aho kugira ngo bishure ahubwo nge bari kwisha witora bwoba ko
ngo bari kumbwira ngo nubase mu butaka sinzi ngo nishaka nziyemuke ngo sinzi nisha bari kumbwira ibi njye nari gusobanukirwa none abageze mu rugo nge nababwiye ati nimba muvuga ko njyewe atari hano banyemere kubaka mugere no mu rugo mwerekane aho basuye kuko bubwa baremera ko baransuye ko aho nubaka ndabereka ko araha kuko barahageze hano duhagaze barahageze none baranze bazamuka no mu rugo ari iwanje naho barahabona kugeza ubu hano mu rugo iwanje na pariseri habe ntanoya irimo yo kubakamo ibi bintu kugeza nasabiye kubaka hano hano bari wasabye cyangwa cyo kubaka iki nari nasabiye cyangwa cyo kubaka igikoni ya toilette na douche none kubera ko hari arimo akazi gatoya kari kahasanzwe bo bahise ku cyangwa bw'abamaye nkuko kigaragazwa ngiki hano nacyo icyangombwa bahamaye kigaragaza ko ngo ibyo utemerewe gukora ni wemerewe kubaka dushi uzakoreshwa isanzwe yubatse kuko ihagije kuko hari akazi gato niko bambuye gukora iki gukoresha nka dushi none icyambabaje nako baragashenye nibyagarukiyawo nje bamaze gusenya izo nyubako zanjye negeriye umuyobozi w'umurenge ndabimutekereza nibyatinze umuyobozi w'umurenge n'icyangombwa cyanjye bari bakimvanyeho yaragifashe akinzwe arambwira ati baraza kumva igisubizo igisubizo rero umuyobozi murenge hasije nk'iminsi ngahe barampamagaye nsubiye ku murenge cyangwa ngo barakinsubiza arangiza arambwira ngo njye ku kagari n'ibikoresho byanjye bari batwaye babinsubize nongere nubake ibyo narabikoze maze kongera kubaka natangiye kubaka igikoni cyari kimaze kurangira bo ni ku nshuro ya kabiri kimaze kurangira ntangiye dushe bari nisubiye mu cyaro mu mutara kugurisha andi matungo kugira ngo mbashe kurangiza ibisigaye habona wena giye kumva nanone kuri telefone bari kumpamagara nazanyubako none ubonje bazishenye kugeza ubusinde yamenya icyatumye ndi guhohotera bene aka kageni nyuma yuko asenyewe ngo yiyambaje ubutabera bukora akazi kabwo ndetse akaba nabushimira ngo ariko iby'urukiko rwategetse kuba akarere ka Gasabo kamwishyura harimo nk'indishyi zisaga miliyoni 3 ndetse n'igihembo cy'avoka cy'ibihumbi 600 ngo ibi ntago bigeze babikora kugeza magingo naye ngo yaje gutungurwa nuko nyuma yaho uturere twakiwe ubuzima gatozi umujyi wa Kigali waje kujuririra iyi myanzuro ngo none kuri ubu ngubu akaba atewe impungenge n'umutekano we ngo kuko ahozwa ku nkeke n'abantu badasi biwe bamushinja ko ngo yaba yarubatse mu butaka bw'undi muntu aricyo ashingiraho avuga ko atizeye ibishobora kuzava muri ubu bujurire bitewe n'iterabwoba arimo gushyirwaho umunsi ku wundi nicyo ahera atabazanya kuba perezida wa repubulika kugira ngo abe yabasha kumurenganura ndetse n'izindi nzego zibifitiye ububasha akaba yahabwa uburenganzira bwo kongera gukora ibikorwa bye ndetse n'iby'urukiko rwategetse akaba yabihabwa ndashimira ubutabera muri make kuko ubutabera bwo bwakoze akazi kabwo ko bwafashe icyemezo urubanza akareka Gasabo karatsinzwe kamaze gutsindwa rero umujyi wa Kigali wa rushuri ariko kugeza ubu ngira mutekano fiti sinde amenya icyatumye ndi guhohotera bene aka kageni hagatawonje nkabandi gusaba nyakubahwa perezida wa repubulika ko mwamfasha cyangwa n'abandi bayobozi bafite mu nshingano zabwo ko ngiye ngomeze gushyiraho iterabwoba hagati aho n'abayobozi n'abamwe mu bayobozi ntari gusobanukirwa bari kumbwira ibintu ngewe nari gusobanukirwa dore ko banze kugera mu rugo iwanjye barebe ukuri kuzuye bari kugarukira mu mayira kubera bo bazi ibyo barimo kugeza ubu turi mu rukiko rw'ubujurire ariko nge sinizeye icyava mu bujurire kuko batangiye kunera ubwoba ngo nishaka niyemoke sindamenya impamvu zirimo abandi bari kukubwira ibyo ngo nushake wimo n'abantu bari kuza bari kumbwira ngo n'abakozi b'akarengane n'abakozi b'umujyi wa Kigali sindamenya n'abaribo aka karengane ndetse no gushyirwaho iterabwoba ntago bivugwa n'uyu muturage gusa kubera ko n'abaturanyi be babishimangira muri aya magambo oya ntago ari mu butaka bw'undi muntu ni mu butaka bwiwe kuko uwo badikanyije nta kibazo afite niyemera ko ari ubwe n'ubwo uyu muturanyi koze cyane abo bantu se ngo bahaza buri gihe ni bantu kimura babona n'uyu munsi bahageze ariko bahageze natwe si twigeze tumenya abari bo twababonye gutya gusa icyo koze burya ababurana ari babiri umwe bayigeza nkana dutegereje kuzareba iherezo ryabyo koko harimo technique rwose nta nimba umuntu aje kuri teri agomba kujya kuri teri nk'uko bikwiye ntabwo akwiye kugira ngo agarukire mu nzira ukagaragariza umuntu uti duraho nakweretse naha ngaha musono mari rero akwiye kurenganurwa burya hari igihe wirukanka igihe kinini cyane ukabona ko umuntu ababaye amafaranga kumusenyera inshuro ebyiri zose ni amafaranga
ubwamere baramusenyeye arekaramye bati ngaho ubaka wumvishe ko yageze mu manza bati ngaho ubaka yongeye kubaka baragaruka barabisenya noneho nakakagize ukari gahari barasibanganya burundu burundu munyiko ahora mu nyiko buri gihe cyose agatsinda mu gihe cyo kugira ngo babisoze tukumva ibintu byasubiye mu nyiko byabisubiye rudupfe rero ibyo nabyo nakarengane kuko kumva umuntu mu nyiko yaratsinze nyuma yaho ukajya kumva ukumva ngo ibintu byasubiye rudupfe nabyo nakarengane nabyo kugeza kuri ubu aha yari yaherewe uburenganzira bwo gusana inzu yari irimo akayigira igikoni nayo avuga ko yasenywe hahindutse umurima ahateyemo imyumbati insina ndetse n'iyindi myaka itandukanye BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.